Home Entertainment. Turakomeje filime yacu. Filime yiswe filime ya Mose cyangwa se The Ten Commandments. Iki ni igice cya kabiri. Utarabonye igice cyabanje reba munsi yawe ku iki ngiki cyangwa se kuri subscribe kuri Gospel Sharp Video Translation to Kinyarwanda. Washa kubona byose ibindi byiza bya Pauline. Sasa duhera ku bushize. Mose n'umuvandimwe Menelith rwambikanye. Mose amanitse inkoni Menelith amutunze icumu. Azuye haza kuri mutere se byahereye. Katurebe. Abisiraheli bo bari bakomeje urugendo banyura mu nyanja itukura bambukanya Menelith dore nga niho twatangiriye barabanza bararebana Menelith mwahura nyengire nte biranga barakuranye mwibuke barerwa na nyina wa Menelith ari we nyina watoraguye Mose mu ruzi rwa Nili mu gaseke Mose sasa arikomereza Menelith abura imbaraga zimwica sasa mwibuke Farawo yari yohereje Menelith genda urwane arabanza aragenda mu kubona ba Mose atuma intumwa kwa Farawo genda ubwire Farawo ko twababonye sasa dore ba Farawo barahageze wamubonye ngaje kurwana arabanza aritegereza abacakara the slaves barimo muriya sasa Menelith aramwitegereza se ajya gutanga iriya tegeko twagiye Robert Harmony aracyari producer executive producer mwanditse na run Robert the director if amagare arafatwa nakubwiye ngo mu nyanja hasi ntagabara yo hantu hameze nk'umuhanda warimo ibintu by'intuza by'ibyobo ibintu gutyo ntabwo aho haringaniye neza sasa mukomeze mugende ubutareba inyuma don't look back trust in your mwirebe inyuma mwizerere mu mana twagiye Mose arabanza arababwira twagiye uko ababwirana niko Farawo nababwira abasirikare musonge mbere sasa yewe bamaze kwambuka Mose areba umuvandimwe amubwira wifate muvandimwe sinzi icyo yako take yourself brother ndakubwira ngo inyanja yari yakuze yakoze inkuta inkike tekereza city tower ebyiri zikoze koridor ukaba uyirimo hagati dore sasa zikaza zigusanga nicyo cyabaye ku munyamisiri amazi abahuriza hagati ibyuma ahangaha amazi ashobora kugukaraga akagutura no mu icumu rya mugenzi wawe umva inyanja isoje mishoni y'Imana irabanza irabaroka abisiraheli bo umudiho uba wose bashimira Imana babwira bakusanya intwaro uko igihe dushobora kuzikenera we still may need them
ariko Mose asa nk'udatuje, ni ibiki? Komeza zera iruhande rw'inyanja ku mpera. Sinzi icyo ari hashaka. Nashaka umuvandimwe we ni iki? Ewe Menderith, nguwo umurambo we. Mbega we, ubundi iki nicyo kibi cyo kurwana ku kipe mbi mu ruhande rubi? Uyu nguyu rwose yazize Farawo wamushoye. Mose ararira, birababaje. Noneho watekereza kuri mama wabo, mama wa Menderith, wibuka yari yashizagaye apfushije muri cya cyago cyabayeho cya cumi cyo gupfusha umwana w'imfura ka Imbre kari kapfuye. Noneho apfushije n'imfura ye na Mose yakundaga nawe, dore umudihiri inyuma ariko abayisiraheli be banezerewe, na Mose yakundaga nk'imfura ye nawe yari yagiye muri mission y'Imana, umumama yasigaye ameze nk'inciki. Sasa Mariam na Aaron, Moses buri umwe ari hara celebrate intsinzi, ari harishimiye intsinzi. Mose ntago abyitayeho, aba tumureke turabona yapfushije. Sasa nta kitarangira ako gaciyeho. Aaron abaza Mose, none ubu ni iki? So wa na Mose, ntabwo mbizi. Miriam, tujye he? Turaza gukenera amazi, ubu nyine turagira aho dushaka umugezi ahantu runaka. Ushobora gutekereza ntibegereye inyanja se? Amazi y'inyanja ntabwo wayanywa. Hanyuma se nyuma yo kubona umugezi? Turongera dushaka undi mugezi, hanyuma dutegereze kwishyura ukizana, hanyuma imitsima nijya gushyira. Miriam ahita amuca mu jambo. None se ni iki kitubaho? What happens to us now? Umva, kwishyira tukizana twakubonye, ubu tugire dute? Mose aramusubiza, tugumane dutegereze igihe Imana itubwirira kujya mu gihugu cy'isezerano. Arimo avuga ibyo abona hari umuryango wikuye mu bandi ngo urerekeye, sinzi tagenda. Sasa hano hari agakundi, sinzi byako, ariko si ibyiza uko biri kose. Uri mu biki? Ngiye gushaka ubwatsi, amazi n'ibiryo by'umuryango wanjye. Wigenje wenyine? Kubera iki se? Oya, turagumana. Kuko ubivuze se? Oya, kuko hari umugambi Imana idufitiye. Uyu yumva Imana, avuze Imana. Ndabyumvishe. Agaruka mu bandi. Iyi nyuma mu Giputa mubona, ntituzasubirayo. Hagomba kuba ubutayu, bivuze ni ugusonga mbere, gukomeza. Dufite imitsima y'iminsi myinshi, ariko amazi yo nayo agahe gato. Nta mahema dufite, nta buryo bw'imyubakire bwaturinda ubukonje bw'ijoro. Nshya mu butayu harakonje nijoro. Wowe, nta n'umwe muri mwe uzi uburyo babaho mu butayu. Hafi ya mwese ubu mwatinye, ariko nanjye nuko nari meze bwa mbere nza mu butayu. Ariko nize kububamo, namwe nuko muraza kubyiga. Aroni muramuzi kuvuga, arabanza yungamo. Aburahamu yari umunyabutayu, nomad, n'abantu bo mu butayu. Na Isaka na Yakobo nabo bari uko. Bivuze iki? Ubutayu buri mu maraso yacu. Umva, buriya mwe hose twebwe twabasha kuhagera mu rugo. Urugendo sasa rurakomeza, maze kubashyiramo akandi kanyabugabo. Urugendo rurakomeza.
man who many of them believed wasn't even truly one of them. Abo bacakara babonye kwishyira bakizana vuba batangira urugendo rw'ikiremwa muntu bayobowe n'uwo umwe benshi muri bo batekereza yuko atari umwe muri bo. Buri ntambwe bateraga ibayobora ahantu hatazwi. Babonye nijoro harakonja. Utazi uburyo hakonja ku bantu bize ibintu bya geography ubwo bazi ibintu bya weathering. Urusimburanwe rw'ubukonje n'ubushyuhe gume n'ibuye weathering. Yego ubwo wahita utekereza impamvu mu butayu usanga hagizwe n'umusenyi. Bari benshi ubundi ngo abigenzaga twaba uduhumbi dutandatu. Sasuyu iyi niba ari yo mvumba amazi ubanza ashizemo. Imvumba abona hari uwarangaye umva urawe ndaje nyamwambure ndaje nyamukize. Arabanza agenda yububa uwububa abonwa n'ugize iki we shyira hasi. Urashaka gutamba ubuzima bwe ku bwawe. It's you who's risking his life. Urabona tere wo gutamba ubuzima bwe. Risking all our lives. Ahubwo gushyira ubuzima bwacu twese mu byago. What should we do? None tugire dute? Twisubiriye muri Egiputa se? Twisubiriye kwiyera abacakara na none se? By day we scorched to death, by night we freeze. Ku manywa izuba riratwica, nijoro tugakonja. Ano si ugukonja, freeze, gukonja cyane. Tugakonjera ugushaka niko wavuga. Tugakonjera. Ni bangahe bazaba basigaye igihe uzamenyera iyo uri kutuyobora? Nta n'umwe ugomba gushya cyangwa se ngo akonjere, bagomba gukora. Umucakara aguma ari wa wundi sebuja yishingikiriza. They'll bow their backs as long as their owner gives them a few rags to put on it. Bamwe baheta imigongo igihe ubakoresha abahaye imitwaro yo kubahekesha. Banza mubwira ibibi by'ubucakara bajugunyirwa ibyo kurya bababwira ibyo gukora. Sasa uyu yumva biramurenze yuko ubuzima umva. Sinshaka gusubira kuba umucakara. Ngaho rero tangira ukore nk'umuntu ufite kwishyura ukizana. Free man. Wiyiteho hanyuma kandi wite ku bitari ibyawe kwiba mu bundi buryo. Iki yumva akibwiye nabi. Umujenyi urakizamuka. Icyuma kigiye kugira. Umva we, igihe ntikirajye ujya bivuze. Nyagasani, ubanza hari umugambi mubisha bari gupangira Mose. Nababwiye akandi kagakunda ubanza katagambiriye ibyiza. Uriya umwe yatabariye umugore mu misiri mubyibuke mu gice cya mbere. Arabibona. Mose ihereye. Umva warimo kuri kumbaza. Nabazanye hano ariko sinzi aho kubajyana ahandi. Ese wambwira? Ese wanshyiriyeho inzira ngo njye nyigenze? Cyangwa se urashidikanya kuba warantoranije ngo ubanze ntari umuhanga bihagije, ntari intwari bihagije, ntanakome bihagije? Niba ari uko bimeze njye ntacyo bintwaye. Nigeze mbasaba kubayobora? Ndi uwo ndi we cyangwa se ndi uwo mu yandi magambo? Ibyo bishatse kuvuga iki? Kuki wampaye ihurizo ryo gukemura? Ni iki uri gushaka kugerageza kunyereka? Nyumva inyoni igurutse. Anza abisirayeli hano bakambitse. Musaza wawe ni agatangaza. Ubwirwa ni Miriam mbese nkawe. Imana ivugana nawe. Ibimubwira ni umwe muri ka gakipe kabi, umwe muri bo yaragiye kugerageza gutera amaso icyuma. Namubwira ngo si cyo gihe. Kandi nawe avugana n'Imana. Oya, ndo ndavuga undi musaza wawe. Miriam nyine afite basaza be babiri, Mose na Aaron.
and says God has chosen him and Aaron follows blindly. Undi mugabo sasa nawe umva uyu mugabo ngo ni Mose yigendereye mu butayu arangije arasabwira Aaron ngo Imana ivugana nawe Aaron amukurikira buhumyi blindly nta no kubaza nkuko nawe umeze. Such love and devotion, such putting oneself aside. Mbega urwo rukundo no kuganduka urukundo rutuma umuntu ashyira iby'iruhande ku bw'undi muntu. It's rare even between brothers and sisters. Ntibipfa kuboneka ndetse nubwo yaba ari hagati y'abasaza n'abashiki b'umuntu. Don't you believe he talks to God? Miriam, none se ntimwizera akavugana n'Imana? I believe he believes that. Mbuje cyasubije nizera ko we abyizera gutyo. And that God speaks to him. Ngo kandi ko Imana nayo ivugana nawe. He believes that too. Ibyo nabyo nuko abyizera. Maze nawe ukakira amagambo yo gutyo ukayemera. Ariko namwe ntabwo ari amagambo ye. Twabonye Imana imukoreramo. Aaron atari mu ruhande rwe. Hanyuma se ajya si wowe wayoboye abantu mu nyanja. Byatangiye kubiba Miriam ushidikanya Mose. Umva Imana ivugana nawe. Ntabwo ivugana nanjye. Ntabwo kandi na Aaron si uko bimeze. Wasanga iri kugerageza kubikora. Hanyuma ntiwumve kubera ko Mose yamaze kukumvisha. Mbese nk'uko natwe twese yamaze kutwumvisha. Kari we. Ariko nyine ni we. Ibigabo sha sinzi icyo bigambiri. Kandi twese ibyo turabizi. Ese ntitubizi? Bishaka ngo Mose Miriam atangira ashidikanya kuri Mose. Tuzi ko tubwira yuko ari we n'icyo tuzi gusa. Dore kwishima. A knife may be quicker, but poison is more certain, and the best poison of all is jealousy. Bigabo nica bifite imigambi mibisha. Umva icyuma gishobora kubanguka ariko uburozi bwo ntiwabushidikanya. Kandi noneho uburozi bubi ni ishyari. Wumvishe icyo byari bigambiriye. Hano hari ukomeje kubyumva. Umwe Mose yatabariye umugore bajya kumufata ku ngufu mu Misiri, turabyibuka mu gice cya mbere. Sasa urugendo rwo rurakomeje. Bageze ko numva gasaku ni iki? Kumbe bageze ku kageze. Mu butayu kubona umugezi aba ari ikintu cyo kwishimira cyane. Aya mazi nitwayanywa ubanza aramwe muri ka kagezi k'Imara. Ngo aya mazi nitwayanywa kubera ko ako kagezi k'Imara kari gafite amazi arura. Abonye umusaza ibintu bicaza yari yiteze amazi. Umva ibi bintu ntabwo wabyihakana. Aha turaje twapfira ni burp. We are going to perish here. Do, Imana yanjye. Aya mazi ntabwo yanyobwa, ni uburozi. Kuki wadukoreye? Ntiwatubwiye ko hano hari amazi, dukeneye amazi n'ibyo kurya. Rwose turakenera amazi n'ibyo kurya bitari ibyo turaje dupfa, kandi ikiruta twari kuba twarapfiriye mu Misiri. Mwibuke nyine mwari muri hafi gupfa. Murangije musenga Imana ngo ibatabare isubirishe gusenga kwanyu kubazana aha ngaha. Ngo tunapfe se n'ubundi? Utekereza ibyo nibyo Imana ishaka? Ntabyo nzi. Icyo nzi ni uko abana banjye barambiwe kurusha uko bari mu Misiri. Basike ntari yo kurwara. Bindi context bishobora kuvuga kurambirwa. Byibuze mu Misiri bari bafite amazi yo kunywa. Nonese aho nta mazi bafite, sasikira ubu ni uburozi. Umujinjira kizamuka, ariko umuntu w'umugabo urabona ntazi kumenya amazi n'uburozi we. Kigiye kumusumira Aaroni baranze. Umva Mose azi ubutayu, araza kutiyobora ahantu hari amazi meza.
ku rundi rugagi ruzakurikira se? And how far away is that? Spring, urugagi itumba agata. hanyuma se bizatwara igihe kingana gite? Days. Iminsi, ibyumweru. How can we last that long? Twabasha kurama gute bigeze iyo? Muraza kunywa ya mazi. Gute ariko. Mujinya cha wakira wakizamutse. Ubujyo urunurukuruka barufashe nk'umwana uburozi ngo urabunywa ari amazi. Nguki gute? Masara manza fatisha bigigiti ashiramo uburozi bwose wita wubura. Amazi aburubogobogo. Kindi gitangaza. Mose arabanza kwanza abo wa mbere kuyanywaho. Aroni nawe arakurikira. Dore umunezero we, ni byiza we. Dore sasa no kubanza byibuze bajyamo. umbabarire. Wisaba Mose kukubabarira, ahubwo bisaba Imana. Ushitikanyije kuri Mose bivuze ngo ushidikanyije Imana. Ese si byo mushiki wanjye? Umburiya ukamaze kumwibamo akantu k'agashari. Umva hakuno nibikise kandi. Iriya. Imirambo ibiri yo muri wo kandi. Uyu nguyu ni wa wundi ukomeje kumva imigambi mibisha ya kaga kipe kabi. Mose, hano hakunino over here. Yewe, indi mirambo. Yewe, ninde wakora ibi bintu bibi gucya? Aba ni Abamaleki, murabaza abangaba rwose. Barwanyisha n'abantuza n'Abisirayeli. Ibi by'imirwano ku mugezi byabayeho kuva ku ntangiriro y'igihe. Kandi uko biri kose turaje turwaniye buri mahoro ayo ari yo yose Imana igira tugire. Sasa Miriam na Aroni bicaye batangira kuganira. Ariko kuki umuntu yakura nka biriya kwe? Guta ubwoko bwe akataka ku giti cye agaterayo wenyine. Sasa wagize gushidikanya, umva gusubiza binyuranye. Satekereza ko ari umwe muri bo, wenda ntabwo yizeye iyo yari ari kuyoborwa cyangwa se uri kuyobora. Aroho ni mukumureba. Sasa mwibuke wabonye ko hafi aho bashobora kuba bafite abanzi igihe cy'imyitozo. Sasa wa wundi ukomeje gukurikirana ka gakipe gafite imigambi mibi abwira Mose, umva ntabwo ari abanzi bo hanze ukwiye gutinya gusa, naho ngaho hafite abanzi. Nzajya nkurindira, mfite Aroni. Aturera. Hano hari ababarebia ababacunga. Abamaleki. Aha ni hehe bageze?
ubanza ari hamwe inzara yabiciye mu butayu bw'isini. Wihangayika, Imana izaba. God will provide. Tuzase reba hejuru, ese si byo? Mu gitondo cya kare babona utuntu tw'udutsiko, ibi ni iki? Uyu ararya? Yewe we! Abatari bazi impano ukwisa dore nuko. Nsaza ku muntu wari umaranye igihe inzara. Murye Mose, murye. Imana izajya ibaha ibyo mukeneye ibingana uko mushaka buri munsi. Ntizajya irenzaho kandi ntizajya igabanyura. Ese ibijyanye n'urugero? Sasa ayiwe inzara sha ikoresha ibintu. Umva sinakubwiye ngo izajya ibohereza ibingana uko mukeneye buri munsi. Niwiha ibyo kubibika bivuze ngo ntabwo ikiyizeye ko wizeye amagambo ye. Wabonye ukuntu bizajya biba? Muyizere, believe in him. Nibyo mugomba gukora. Nimwakora ibyo izabitaho kandi muzasubira gusonza cyangwa kunyoterwa kugira inyota. Utareba rwita Horebu, umwe umva none ubanza barakwizera. Utareba rwita Horebu ni umwe munsi yakubiseho inkoni ukavamo amazi. Njya kunyizera ibyo ntabwo mbizi. Barabanza baranywa bararya, ibintu byari bimeze neza. Hari ikintu ngomba kwereka. Ngwino hano. Niki kandi? Abamaleki nanone, ibi ni ibiki? Ibi ntibyakomeza, tugomba kurinda abantu bacu. Must protect our people. Aza batangira kugira umucakara rero. Ama bagiye kuba abasirikare. Sinigeze nitoza nk'umusirikare. Na Aaron nawe suko ntiyabyigeze. Ariko tugomba kwiga uburyo barwana twese kandi. Sasa dore ka gakipe, aka gakipe uko nkabonye ntekereza ikibi. Naba tubahe, bahe bahe. Agashoka. Nerujya ukabyakira. Sasa imyitozo iratangira, wowe niba arindira kubatoza. Niba wowe yaraki. Umva, uwo ni umunyamaleki mwatake ubangutse. No kumasha. Sasa uyu hari uw'intwaro yiteretse iruhande, sinzi ibyarimo. Nibiki Mose mukureba? Ariko ibibura nibiki? Mfite ikihe kibazo? Naraza. We fata intwaro yawe. Inkota? Oya. Yifate. Oya. Umva, igihe Imana yatandukanyaga inyanja yabikoze kuko twari tuyizeye. Itwohereza amazi n'ibyo kurya igihe twari twishwe n'inyota ndetse n'inzara. Niduhitamo kurwana
izatekereza ko twatakaje icyo uko kwizera. Ni icyo cyamuteye. Witwa nde? Kumbe ni Yosuwa, muramuzi. Yosuwa, Imana ntizakurwanira intambara zawe zose. Nanjye nakifuje kibi bikora. Mbega ukuntu byaba byoroshye iyo ubikoze. Umva, ariko ubu ngubu tugomba natwe kubyikorera. Kandi Aroni yungamo, kandi ubwo bivuze buri umwe wese, nta n'umuntu ugomba kwikuramo. Ba igihe nikigera Imana izadufasha, ariko ubwo muri mu bice. Umva, guhagarika Imana ngo ikore ibyo, icyo ni ukwitukisha pe. Yose wo kwizera kwe rwose se. Ewa. Ana Mose abona, uyu ameze nka wa wundi wizera ngo niyo yarwara ntiyajya kwa muganga. Imana yamukiza. Maze Mose arabanza amucira umugani. Hari nk'umugabo watewe n'umwuzure. Umuturanyi we aragenda, agenda amubwira se waje tukajyana. Aravuga, oya, njyewe ntegereje ubufasha bw'Imana. Amazi akomeza azamuka. Umugabo uri ku ngamiya araza, ariko wasimbutse ukitabara. Undi ngo, oya, njye ntegereje ubufasha bw'Imana. Amazi arazamuka agera ku rusenge rwe. Haza undi uri mu bwato, ariko umugabo arakomeza ahakana ati, njye nkeneye ubufasha bw'Imana. Amira nkeri. Sha yari yarakaye igihe yahuye amaso ku maso n'Imana. Kuki utantabaye? Abaza Imana. Mana amubwira. Nakohereje umuturanyi wawe, nkohereza uri ku ngamiya, nkohereza n'ubwato. Niko ubutabazi bundi burenze ubwo washakaga ni ubuhe? Yosuwa, umva, genda ukora ibyo watubwiye gukora. Kwizera Imana. Njyewe ntabwo kurwana nabi yitukisha. Uyitukisha kwirinda se, niko urinda n'abantu bawe. Umva, more kujyo aracyatekereza nk'umucakara. Iyo umuntu asagarariye umucakara, dore ubu ujya agira ati, wenda kwinginze ntusubire kunkubita, bya kigwari. Yaya maboko yahese n'umugongo, ndetse n'igihe bari kumukubita hafi gupfa. Mose yumva, ntabwo yumva. Umva, ariko umugabo w'icyubahiro cye kandi unejejwe n'umuryango we, dore ibyo byagenze. We yaravuze, nkoraho ubundi upfe. Umva iki cyo bita kwirwanaho, irwanaho we. Maze sha byaramurinda. Yosuwa, ndakwishe umujinya. Mukwataka Aroni arabanza aramufunga. Aroni rero niba umukoresha we yari umugaba w'ingabo, sinzi kuko ndabona ari indwanya. Ndatekereza ubwo uraje w'ingwanyi kabisa. Yosuwa, igikorwa yagitangiye neza cyane, urabona ku maso. Dore hariya hari ufashe umwambi wagira ngo ukozwe muri fimbo, ajya ari kurashisha agafimbo. Yewe we, hano wari usa nk'ubarusha. Sasa urugendo rurakomeza. Ese muriteguye? Ready? Umva bya bindi, umva turiteguye. Ubwa mbere twiteguriye aba Maleki, ubwa kabiri twiteguriye wewe. Ntabwo twabasha kwihanganira kugushora mu rugamba. Uramutse upfiriye byagenda bite? Nawe kandi nuko.
ariko njye wundi nzira abayobora ninde ya ndwanya ufite kwise Yosua. Dore inyubako y'Abamaleki. Sasa Yosua arabanza ajya gutata kuneka. Amenye nk'umuntu wagizwe umugaba w'ingabo niki cyakorwa. Sasa umva kiriya cyaro ntabwo twabasha kugifata. And we can't attack the army head on. Kandi nta nubwo twabataka gutyo ngo twagiye ngo twatatse. We have to ask ourselves. Umva twibaze. How do they see us? Ese batubona dute? Who do they think we are? Batekereza turi bande? Ex-slaves who can't or won't fight. Wahoze ari umucakara utabasha gutsinda urugamba nuko badutekereza. That's right. Sasa Yosua ngenda abona ibintu yarabikwiye pe. Nibyo pe. What do they want from us? No, no, badushaka hiki? Kill the men and boys and take all our women as slaves. Bashaka kutwiba imikumbi yacu, bakica abagabo n'abahungu, bagatwara abagore bacu nk'abacakara. Icyo nicyo bashaka. So we use that against them. Ibyo rero nibyo tugiye gukoresha tubarwanya. Nakubwiye Yosua uyu murimo rwose. There won't be any miracles today. Umva, uyu munsi nta gitangaza kiribuze kubaho. Uyu munsi irira tugerageza. Radusuzuma. Twatanga inyanja itandukane, ariko ubu niba dushanga ibuye ricikemo, turabyikorera. Dukoresheje aka icumi. Murabona musa ukuntu kuri fata ikintu mutazi, sibyo? Twe twarabujijwe gutwara intwaro igihe cy'imyaka 400. Twarabujijwe kwirwanaho igihe hagize udutera udusagararira. Ibyo ngibyo uyu munsi bigiye guhinduka. Uyu munsi ni mwe murakora ibitangaza. You are the one who will work miracles now. Yosua kandi arabayobora mu rugamba. Mbese nkamwe nawe ntiyigeze arwana urugamba na rumwe na mbere hose. The Amalekites are fighting for loot and slaves. Ariko Abanyamaleki bo bariho barwanira iki kutugira abacakara? We are fighting for the right to exist as free people. Ariko twe turiho turarwanira uburenganzira bwo kubaho nk'abantu bigenga. Our cause is the greater one. Impamvu yacu iraruta iyabo. And God is with us. Kandi ikindi, Imana iri kumwe natwe barabanze. Yewe we turabamaze. Umva n'abamama nabo umva muduhe intwaro inkota. Ntabwo umva dufite abasirikari bahagiye. Umva nizaba Miriam nawe inkota imwe se urabona yarwanya igisirikare cy'Abamaleki. Oya, ariko byibuze pasi tugomba kumenya neza ko adatutwaye turi bazima. Umva ntidushaka kuba inshoreke zabo. Abana bacu ntibagomba kuba abacakara babo. Mose ngakira ya Miriam. Miriam kumureba niwe mukuru mfure wabo. Uburetse uyu n'undi ugenana na Miriam. Sasa niwapfana iki n'uyu? Sinzi. Kamustre twagiye. Sasa nakubwiye ngo Yosua yo gahunda yayita yayipanze neza cyane. Habanza haza bigize ngo bari kuragira ntibara. Bariyirukanyishwa. Umva baratubonye twiruke. Sasa ibi nabyo biraza. Kumbe ba igico cyangwa se ambushi niyo babiteze. Biraza byiruka ngo bigiye gufata umwanzi. Ewana imbeba bayitegera ku kantuza. Ibi nabyo nuko bimeze. Imikumbi niyo babigize birabanza bigwa muri ambushi. Dore imyambi irabirya.
kamwe. Yewe bari hano. Umva murebe iriya baturiye ambushi. Abandi barahurura. Barabanza ururambikana. Mose nawe akamanika inkoni. Ndakubwira kumanika inkoni kuri. Abamareka bavaga mu ijuru bakabanza bakivanga mu rugamba. Abamareka bakajya bumva bajya bari gushaka gusinzira kandi bari kurwana. Mose wewe izakoze ni ibiki kumanura inkoni kuriya bivuze ngo abamarayika bavuye mu rugamba ubuntu uwo w'Isiraheli bonyine wabanje batangiye kubakorera yararushye Aaron abibonye arabanza aragira aramufasha ukuboko ubundi yari Aaron n'undi mugabo witwa Huri yabafashe ndetse babanje bamutega n'ibuye aricara kugira ngo uwo munsi wose amanitse akaboko kuko kumanura inkoni byabivuze gutsindwa ku Bisirayeli sasa babona abamareki babona biranze umva ewana utaritoje kwiruka uwo birakureba sasa abamama nabo ngaho bagize harimo n'abasaza basaza nyine badashoboye ibyo ku Rwanda gusaza ni ugusahurwa rero saza ukageranwa n'akana murebe uwo ni umwamazeki do igeze kumbe umwambi nawe ntiwari wikwigendera n'ubundi wari ugiye gupfa baraza ariko we munkurikire natwe twatake babona uko biri kose banza uruhande rwa buri gutsinda nabo barabanza barinjira urugamba babonye Yosuwa yeyeyeyi umwambo ikotsa umwambo uri kwaka nawo rero ewana kugupfumura ukanagutwika ni ubugome ayo se uriya kwajya ngo yipinde uyu wabo abamareki nabo ntawusangira n'udakoramo uwo mukira hasi yewe we sasa abamama nabo indembe inkomeri nibo bazisozaga ubwo bakumva babaye abasirikari ba cyane umva umukecuru tega inda aka n'ubwana ngwino hano wireba kamiya ni Miriam umva baragwanye kugeza ubwo bwira sasa Mose ese twakunejeje isuzuma twarirenze n'amasuzuma ngahe nk'aya uzadushyiraho
twagwaniye hamwe uyu munsi. Will we have to keep fighting and willing to show we're worthy of you? Ariko tugomba kuguma turwana twiteguye kwerekana agaciro kawe. How many other battles like this will we have to fight to prove that? Ni ngamba cyangwa si ntambara nk'izi tugomba kurwana kugira ngo tubikugaragarize. Arona reba umuvandimwe. Turi wari urebye ibara ry'ubururu rwose na iryo ryiganje uvuze ngo abamaleki bashize. Turi nyuma y'intambara nuko bigenda. Kongera kwiyubaka. Amahoro riko kwihanagura amaraso. Nabo banza yarwanye cyane. Miriam aramwegera, twanesheje, twatsinze. Yatubaye ku ntsinzi. Aaron ari ku ruhande rwe gupinga ntibibashiramo. Mose niwe wavuze ngo ahangaha niho tugomba guhagarara tukarwana, nibyo koko? Ariko byadusabye ibingana iki? Ni intsinzi nk'izi zingana iki tuzabasha gutsinda? Sasa wa mama, twabonye baha inkota. Arabanza kwinyuzwa ahangaha, niba ari umugabo we? Niba ari iki? Njye ndabona ibyaba atari gusa. Urabona ijisho muri uyu kuki? Ntabwo yaba ari umugore we. Imana idufashe basi. Aribyo bagiyemo. Basi Imana idufashe abari umugabo n'umugore. Uko ibi bintu byaba ari bibi pe. Basuje ko nta byishimo mbona hagati. Ntabwo ari umugabo n'umugore kabisa. Yego we, nagambaniye umugabo wanjye cyangwa sinaciye umugabo wanjye. Ayiwe mana we, uriya nawe nanjye naciye umugore wanjye. Nagambaniye umugore wanjye nyagasani mu Bisirayeli. Mbega bibi. Hari umuryango sinzi dore umusambanyi to. Ariyo aravuga iki? Umva, muhagarare aho. Ode, ano kwihana nta n'iki kiro kiragendana ubusamba. Umva, navuze muhagarare. Uri nawe agasubiza, ndio ndashaka ko umugogo witwa Mose. Dore. Mose, mwihangane ku masubtitle. Ubundi aya masubtitle aba auto generated cyangwa se agenekereje icyo bashatse kuvuga. Hari igihe yandika ikitari cyo wenda nk'amazina y'ahantu, amazina y'ikintu rimwe na rimwe. Mwihangane. Mose araza yigira. Kumbe, Zipora ni umugore we, buriya ni Yetiro. Sebukwe niwe bari baje gusura Mose. Sasa Zipora ubanza akiri ku mujinya gubuka Mose abwira ukajya mu Misiri ngo nagende kubera ibyago byari bigiye kuba. Ubanza rero kaka biti we
maze urabanza yinjiza umushyitsi mu ntuza muhembe. Umugabo Mose wanesheje Farawo n'ingabo ze zose sorry, ayobora aba bantu mu butayu bajya mu murwano n'abamaleki. Urabica bose. Uwo ni wowe ho Mose umwe wabashije gushyingirwa umugore wa Yetero. Yego, ariko uwo akaba ashaka kunyibagirwa umugore we ubwo bwo. Ariko wafashe umwe mu bacakara ba oya, mbega we nkugiriye imbabazi. Ariko ubigenze ute? Iriya mana yanyu imwe ikivugana nawe? Yavuganye nawe ku musozi, sibyo? None yari mu Misiri, none ubiranga mu butayu? Uzi kuyitwaza ariko ubujya byumviye. Ahubwo ngiye ndumva birenze, kuko ibisa nk'iri kumwe natwe igihe cyose. All the time gute? Ibyo byo simbizi. Imana y'umusozi kajya mu bucakara twabohotse ikaza mu butayu, ahubwo ngiye ndabona ibaho hose. Imana iba hose nyine. I'm present. Iracyavugana nawe se rimwe na rimwe? Ntekereza ubanza nyumva. Ariko nanone nkatekereza ubanza igira ngo mbyikorere niba nabibasha. Ariko iracyari hano ireba yumva, imbwira ukuntu nyikeneye cyane. When I really need him again. Ibihari ubwihaya ya nkeneye cyane ibihari. None ugiye kurwanya abande? Abandi uri gukurikiza kurwanya Abafilisitiya? Uyu banza afitiye inzigo Abafilisitiya. Umva, ibifilisitiya nabyo bikwiye byinshi bingana nk'ibyo Abamaleki babonye. Njye rero niringiye ko nta muntu nkwiye kurwana nawe, ariko ndashidikanya niba ibyo byaba, ko nyine murabizi bano barwana bitewe n'uburyo basagarariye. Ariko ubajyanye hehe mu gihugu Imana yabasezeranije? Ariko bwa mbere ndatekereza ubanza hari ikintu bashakaho. Ariko nawe wabitekereza nshakaho kandi gikuriye mu butayu, ikintu tugomba kubona ahangaha. Ese wakibona utazi icyo ari cyo? Nawe wabitekereza. None se ababonye filimi ya Yozefu, bene se ba Yozefu bajyaga mu Misiri bakagaruka, ni ahantu bahahiraga. Ababukuki byatwaye igihe kingana imyaka 40 bava mu Misiri bajya i Kanani. Ni uko ari cyo Imana yabashakagaho. Uzi nsanga bwa mbere ni wari umushumba cyane, ariko warabyize. Wize neza kandi mbega uzi mu buryo bwari bugoye guza ibyago irungu. Burya ntabwo bakora ibyo ubabwiye gukora. Ese barabikora? Rimwe na rimwe bakakunaga bakana. Ariko nubwo bimeze utyo, nta n'umwe wundi bafite bakwishingikiriza. Urabagaburira, ukabitaho, ukahagarika amasega ngo atabageraho. Intama ntabwo ibihe byose ziburana. Gutera amagambo kuri buri mwanzuro ufashe, bajya imigambi mibisha ikurwanya. Ariko mfite umuntu wo kundinda, ni we wenyine nabasha kwizera. Uvuye kuri mushiki wanjye na mukuru wanjye Aaron ubwo. Oya,
nta n'umuntu n'umwe ukwiye kwizera. Kandi yarangiriye ubuzima bwe hasi ku bwanjye, wenda nk'iri joro, ariko ejo se ibintu bishobora guhinduka. Umuryango wawe ntabwo ujya uhinduka. Umva, nakwigishije kuba umushumba, nakwigishije kubaho hanze hariya. Nyumva, iyo uri imbere y'abantu iki babona? Umugongo wawe. Aho ngaho rwose bibaha igipimo cyagutse bagerageza kuba bagupima. Nta muntu ugomba kwizera. Ahabe, nta muntu ugomba kwizera tu kwanza, nta nubwo nanjye ukwiye kubura kunyizera. Ngo ngoki nawe ntakwizera? Njyewe wenda wanyize akura yakuma bana wagiye kugira. Urabona inota hano irakozwe. Urabona nanjye ntiwanyizera kuko mase uruzi ko nkafite. Wa mwana uracyafite urugendo rurerure rwo kugenda, uracyafite byinshi byo kwiga. Sasa reba ka Zipora kariya rero nubwo kigize kariya, sintekereza ko kagira ngo kibagirwe. Ndatekereza pe ntago ari ibyo ashaka.